ndabasuje mwese mwahisemo kurikira BTN muri aya masaha uyu ni umwanya w'ikiganiro kigaruka ku kwita ku bana abana rero na abana bagize umuryango cyangwa se bagize sosiyete nyarwanda muri iki kiganiro tugiye kureba uburyo bakwiye kwitabwaho umunsi ku munsi haba ari ku babyeyi babo ndetse n'abandi babana n'abana umunsi ku munsi abana kugira ngo bitabweho by'umwihariko hari byinshi bakwiye guhabwa bakwiye kumenya ku burenganzira bwabo bakwiye kumenya ko mu kwita ku bana abana bakwiye kujya mu mashuri bakwiye kuganirizwa bakwiye kwitabwaho umunsi ku munsi muri iki kiganiro rero kigiye kugaruka ku kwita ku bana ntabwo ndi njyenyine ndaza kuba ndi kumwe na bagenzi banjye guturuka muri Help Child Rwanda hakaba hari bamwe mu bagira uruhare mu kureberera umwana w'umunyarwanda muri rusange ndahera iburyo bwanjye muratangira mwibwira abadukurikiye bakoze Iliane nitwa Habimana Louis Pascal abandi umukozi wa program ya Help Child Rwanda hani Kigali bakoze bakoze cyane nago ari wenyine rero turi kumwe na mugenzi we hano himuso bwanjye muratangira mwibwira abadukurikiye murakoze cyane nitwa Nirere Jean Bosco ndi umukozi wa Help Child Rwanda haba ndi umuhuzabikorwa w'uburezi bw'inshuke mu karere ka Bugesera by'umwihariko kuri programme turi gukorana na UNICEF ariko n'umufatanyabikorwa wacu hakorera bita AEE Murakoze cyane nkuko mubibonye rero turi kumwe n'abareberera uburenganzira bw'abana nk'uko mu masomo nkuko twari tumaze kubivuga ndetse no mu buzima bwabo bwa buri munsi hari umuntu ushobora kwibaza ati ubundi Help Child Rwanda ni iki Help Child Rwanda ni umuryango mpuzamahanga wa Gikristo ukorera mu Rwanda kuva mu 2008 Help Child Rwanda rero mu Rwanda dukorana n'imiryango AEE umuryango EPR tukaba dukorera mu turere dutatu Bugesera Rusizi na Rwamagana umva mugenzi wanjye Bosco ashobora kunganira akavuga ibindi yarakoze cyane icyo nakongeraho ni uko Help Child ifite icyicaro mu Buholandi hanyuma yatangiye gukora mu mwaka w'1968 bimaze imyaka 52 ikora ku isi hose mu bihugu bitandukanye birimo Ubuhinde birimo Kenya, Malawi, Sudani y'Amajyepfo, Congo, Uganda, Burundi ndetse na hano mu Rwanda. Hanyuma ari n'akarere gashyashya nako turi gukoranamo n'indi project na UNICEF kiyongeraho ka Ngoma. Mu Rwanda bujyaga igiye kumara igihe kingana gute? Mu Rwanda nk'uko Louis Pascal mugenzi wanjye yarabivuze yatangiye mu mwaka w'2008 ubwo ni ukuvuga ko turimo kwegereza imyaka 12 yego Ni ikiganiro rero nk'uko nari maze kubabwira tugiye kureba ku kwita ku bana nk'uko bagenzi banjye bamaze kubivuga aho abatumirwa bakaba bamwe mu bareberera uburenganzira bw'umwana ariko by'umwihariko ese iyi Help Child Rwanda ikorera hehe mu tubiyo turi dutandukanye ese mufasha iki abana Bosco murakoze cyane mu Rwanda office cyangwa se ibiro byacu icyicaro kiri Kacyiru ku nzu ya Golden Plaza hanyuma muri utwo turere dukoreramo nk'uko Pascal yari yabigarutseho harimo Bugesera ari naho njye nkorera by'umwihariko Rusizi Ngoma ndetse na Rwamagana mu Bugesera rero niho ndetse na Rusizi niho umufatanyabikorwa wacu AEE akorera AEE mu magambo arambuye ni African Enterprise Evangelistic Enterprise African Evangelistic Enterprise hanyuma Rwamagana na Ngoma hariyo EPR cyangwa Eglise Presbyterienne hanyuma Help Child muri uko gufasha umwana ndetse iyo tuvuga umwana ntabwo wafasha umwana usize umuryango tugira gahunda cyangwa programme ebyiri harimo iy'uburezi bw'abana b'inshuke ari nayo turi bwibande uyu munsi hanyuma hakabaho ni na gahunda na cyangwa programme ijyanye n'urubyiruko
dushobora kuzavugaho wenda ikindi gihe. Yego, murakoze cyane. Muri iyo rero gahunda ya ijyanye n'uburezi bw'inshuke, kubaka amashuri y'inshuke dufatanyije n'uturere n'abo bafatanyabikorwa bacu, ndetse tukayashyiramo n'ibikoresho biri ku rwego rw'umwana w'inshuke bitabashobora gukoresha ibikinisho, kuko mu by'ukuri abana b'inshuke biga binyuze mu mikino. Hanyuma hakiyongeraho gahunda zo kwagura ibyo bikorwa, kuko abana bose badashobora kuza kwigira muri center cyangwa se mu ishuri, biba ngombwa ko dukora n'ingomboneza mikurire. Dushimira NECDP, UNICEF n'abandi bafatanyabikorwa bagenda babishyiramo imbaraga. Ingomboneza mikurire ni ukuvuga uburyo dufata abana bari hagati y'umunani na cumi na batanu, tugahuza ababyeyi baturanye mu mudugudu babishaka, babyishimiye, hanyuma bo bakitanga ahantu abana bazajya bigira mu rugo, tuvuge mu ruganiriro rw'umuntu cyangwa aho dukunze kwita muri salo. Hanyuma tukatunganya neza ku buryo habereye umwana uburyo yahigira. Noneho ba babyeyi tukabahugura, tukabaha ibikoresho bakeneye by'umwihariko ibikinisho by'abana n'integanyanyigisho, kugira ngo babashe kujya bahuza ba bana, babigishe, bakine, basabane, babone igikoma, bitabweho ku buryo umwana abasha gukura neza. Hanyuma rero tukagira na gahunda nanone yo kwita ku bana, kuko iyi gahunda ifata umwana kuva agisamwa kugeza ku myaka itandatu. Abana bari munsi y'imyaka itatu tukabasura mu ngo. Hari abakoranabushake bagenda babasura bareba uko umwana akura, bagira inama ababyeyi, ndetse bagira n'integanyanyigisho UNICEF itanga, nayo ikubiyemo amasomo abana bagenda bigishwa. Ariko kandi hakaba n'ibiganiro, ibyo twita parenting education, cyangwa se uburyo bwo gufasha ababyeyi kurera abana, bakagira amasomo biga mu byumweru 17, ni ukuvuga isomo rimwe mu cyumweru. Bayarangiza rero bagahabwa n'amasertifika, bakishimira ibyagezweho, kandi twabonye bitanga umusaruro. Nk'uko maze kubivuga rero, reka duhere ku bijyanye n'uburezi bw'abana muri rusange. Ese kugira ngo abana baze cyangwa kugira ngo baze abafatanyabikorwa banyu, ubundi bisaba iki, bikorwa gute? Murakoze cyane, ni ikibazo cyiza. Muri rusange Help a Child, intego yacu ni uguha abana icyizere cy'ubuzima bw'ejo hazaza n'imiryango yabo ndetse n'aho batuye, binyuze mu mikoranire myiza n'uturere n'inzego z'ibanze. By'umwihariko rero twibanda ku bana bakennye kurusha abandi, kuko nibo bakeneye gufashwa cyane. Ni nayo mpamvu ibikorwa byacu byinshi ntabwo bisanga mu mujyi, ahubwo biba biri muri ya mirenge yitaruye umujyi, kuko mu by'ukuri usanga ariho hakenewe gufashwa cyane, mu buryo bwaba ari kubaka amashuri, bwaba ari uguhugura ababyeyi, abayobozi b'inzego z'ibanze, byaba ari ugusura iyo miryango, byaba ari kuganiriza umunsi ku munsi muri za nteko z'abaturage. Uretse ubu wenda hajemo icyorezo cya COVID bigatuma inama zitakiriho, ariko twitabiraga izo nama tukarushaho kugenda tuganiriza abo bantu, ziyongera kuri ya mahugurwa tuba twabahaye, bari nko kwibutsa. Ariko kandi mu buryo bwo gufasha, kuko wa mwana kugira ngo abe mu muryango umeze neza, uretse no kuwuhugura, tugira icyo twita amatsinda yo kwiteza imbere. Duhurizamo ababyeyi by'umwihariko b'abadamu, kugira ngo nibura itsinda riba ririmo ababyeyi 20, kugira ngo babashe gutangira umuco mwiza wo guhura, wo gusabana, kwizigama, kuguza inguzanyo ntoya ariko ishobora kubafasha mu by'ukuri kugira icyo bageraho, ku buryo atananirwa no kwishyura mitiweli, ku buryo atananirwa no gutegura ifunguro indyo yuzuye y'umwana cyangwa ifunguro ritunganye, buryo umwana iby'ibanze akeneye nibura umubyeyi ashobora kubimubonera. Nkunganiye mugenzi wanjye Bosco, uko yari abivuze, Help a Child intego yacu ni uguha umwana wese
ukomoka mu muryango ukeneye icyizere cy'ejo hazaza. Ibyo rero tubikora nk'uko Bosco yarabivuze tunyuze mu matsinda, dukoresha amatsinda cyane cyane, tugira amatsinda y'ababyeyi, na amatsinda aho dufasha ababyeyi kwishyira hamwe bakizigama bagakora imishinga kugira ngo barusheho kwiteza imbere. Ikindi tugira amatsinda y'urubyiruko, urubyiruko cyane cyane urubyiruko rutagize amahirwe yo kurangiza amashuri ngo rubone imirimo, narwo tukarushyira mu matsinda tukabigisha imirimo, tukabashyira mu makoperative kugira ngo barusheho kwiteza imbere, barusheho gukora ku mafaranga. Tugira rero n'amatsinda y'abana n'abana ahanini bari muri primaire, aho tubashyira mu matsinda tukarushaho kubigisha indangagaciro, tukabigisha iyobokamana kugira ngo umwana akure mu by'ukuri afite discipline, afite indangagaciro, afite ubumuntu mbega ku buryo ashobora gukura akavamo umuntu mukuru wuzuye kandi uzagirira agaciro umuryango we n'igihugu muri rusange. Tugira rero n'amatsinda impuzamatsinda, ni mu buryo duhuza amatsinda yose akorera nko mu murenge, tukagira nka komite yayo ikurikirana imishinga yacu muri uwo murenge muri rusange. Ibyo tubikora kugira ngo barusheho gufata responsabilite y'imishinga tubagezaho, ibikorwa dufite mu gace batuyemo bafatanyije n'ubuyobozi bw'ibanze kugira ngo n'igihe tuzaba tutakihakorera bya bikorwa byacu bizakomeza. Kuko rero Bosco yarabivuze, ni ukuvuga ngo kurera umwana ntabwo byoroshye, bisaba ko duhera ku babyeyi tugahera ku rubyiruko, kuko n'urubyiruko ejo bundi nibo bazavamo ababyeyi, kugira ngo umwana azakure akure mu muryango ufite icyizere ariko cy'ejo hazaza. Ukiri aho ngaho uti kurera umwana ntabwo byoroshye, muri iyi gahunda yanyu imbogamizi muhura nazo ni izihe se? Aho mugera hose ababyeyi barabyumva? Imbogamizi tugira nk'imiryango imiryango itari ya leta, ni zimwe mbivuze muri rusange. Mu kuvuga ngo umuryango wacu icyo ushyira imbere ni ukwigisha gufasha ababyeyi guhindura imyumvire, kuko buriya iyo umuntu yahinduye imyumvire agashaka kwiteza imbere akagira umuhate wo gukora, ubuzima burahinduka. Ubwo rero mu kwigisha twebwe ntabwo dushyira imbere guha abaturage amafaranga, guha abaturage kumuha amatungo uyu munsi ejo, wenda ibyo tumuha uyu munsi ejo akaba yabitakaje, ahubwo dushyira imbere kubigisha, tukabaha ubumenyi, tukabaha ubushobozi bwo gucunga imitungo yabo kugira ngo barusheho kwiteza imbere, ariko tukagenda tubasunika tubaha n'inkunga nyine mu matsinda yabo, tukabashyira mu makoperative bakazamukiramo, ariko mu by'ukuri aribo bashyizemo imbaraga atari twebwe mu by'ukuri twagiye ngo tubahe amafaranga, tubahe ibikoresho, wenda ejo n'ejo bundi bazabe babitakaje. Ubwo rero imbogamizi duhura nayo rimwe na rimwe, Abanyarwanda abenshi batekereza ko iyo babonye umushinga bumva ko ari amafaranga, bumva ko ari amafaranga. Iyo tutayatanze rero akenshi hari igihe bamwe batabyumva neza, ariko iyo turebye gahunda ya leta n'ubundi ni ugufasha abaturage kubigisha kugira ngo barusheho kwigirira icyizere, bagire kuraje, bakore, bashaka ubuzima. Tubona biri kuza rwose kandi n'abaturage barabyumva neza, turumva ko iyo mbogamizi igenda igabanuka. Tukiri ku bijyanye no kwigisha abana, bamfashe ku buhanga bw'ibyuma turebe ubutumwa bujyanye no kwigisha abana, ubundi turaza kugaruka turebe uburyo noneho abana bakwiye kwitabwaho baganirizwa n'ababyeyi babo cyangwa se n'ababarera umunsi ku munsi. Iki gihingwa dufite hano cyitwa ngo iki? Cyitwa ipapayi. Kikagira irihe bara? Icyatsi kibisi. Iki gice cyitwa ngo iki? Cyitwa uruti. Ijambo uruti ritangizwa n'iyihe nyuguti? U. Uruti rero rufite umumaro wo gufata aya mababi ndetse n'imbuto.
Noneho tugiye kubara aya mababi ari kuri uruti. Rimwe, abiri, atatu. Babyeyi, ese mwari muzi ko rimwe barimu ba mbere b'abana banyu? Nibyo. Hitamo igihe nyacyo uganire n'umwana wawe mu gihe ukora imirimo ya buri munsi nk'igihe utetse, ukora isuku, utunganya ubusitani. Ushobora kwagura ubushobozi bw'umwana wawe mu bijyanye no gutekereza no kuvuga. Si ngombwa ngo bibe nk'isomo rikenera umwanya n'ibikoresho byihariye. Muri ibi bihe abana batari ku ishuri kubera ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19, umwana wawe aragukeneye bidasubirwaho. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Mubyeyi rero muri ibi bihe byo kurwanya icyorezo cya COVID-19, umwana wawe aragukeneye bidasubirwaho nk'uko mu rwo butumwa babivuze, dore ko abana muri iyi minsi ntabwo bari kubasha kujya mu masomo. Ese muri iki cyorezo cya COVID-19 mwe muri gukora iki kugira ngo ubutumwa bubashe gushyirwa mu bikorwa? Hari ibyo ushaka kubivuga kuri televiziyo ariko ugasanga benshi ntabwo babyumva cyangwa se nta n'ubwo babikora. Ese hari gukorwa iki n'ubwo turi mu gihe cyo kwirinda COVID-19, nkamwe muri gukora iki? Murakoze cyane. Icyo turi gukora, twese turabizi ko iki cyorezo cyadutse gitunguranye ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatatu, bityo n'amashuri arafunga. Hanyuma muri iki gihe abana bari kwigira mu rugo, ariko wenda mbere y'uko mvugira uburyo bwo kwigira mu rugo Help a Child, twatekereje uburyo b'abana bagiye mu ngo, ababyeyi babo batakaje akazi, abandi bafite ibibazo bitandukanye, biba ngombwa yuko dukusanya amafaranga mu turere twose dukoreramo, tugerageza nibura imiryango ikennye ibabaye kurusha iyindi dufatanyije n'uturere kuyiha ibyo kurya by'ibanze ndetse n'ibindi bikoresho bishobora gufasha abantu kwirinda coronavirus. Hanyuma ngarutse ku kwiga rero, atari no muri iki gihe gusa, n'ubundi umunsi ku munsi muri bya biganiro tugirana n'ababyeyi tubashishikariza ko umwana, umubyeyi n'umwarimu wa mbere w'imena w'umwana we. Nanjye ndi umubyeyi w'abana b'inshuke, ariko njye mbikora kabiri, mbikora nk'akazi, ndi mu kazi, anabikora no mu rugo iwanjye. Hanyuma rero duhora dushishikariza ababyeyi ko umwana ntabwo yigira ku ishuri gusa, cyane ko umwana igihe kinini akimara mu muryango. Niyo mpamvu dusaba ababyeyi bafatanyije, umugore n'umugabo, gukomeza gufashiriza abana kwigira neza mu rugo. By'umwihariko rero muri iki gihe, nk'uko mwahoze munavuga ku mbogamizi, kwigisha ni uguhozaho, ntabwo ibintu byahita biza umunsi umwe, cyane cyane ko uburezi bw'inshuke navuga ko butangiye kwitabwaho kuva wenda muri uyu mwaka wa 2015 kugeza ubu, ubona aribwo leta n'abafatanyabikorwa bayo tugenda turushaho gushyiramo imbaraga. Ubwo rero icyo turi gukora mu rugo, turimo gufasha ababyeyi kandi kongera kubakangurira kwigishiriza abana hehe mu rugo. Ababyeyi bashobora gutekereza ko ari ibintu bikomeye cyane, bumva ko umwana yigishwa na mwarimu gusa, ariko mu by'ukuri ababyeyi dufite uruhare runini rwo kwigisha abana bacu. Nshingiye kuri iyi video twarimo tureba, ubonye kuri ya mubyeyi ari mu mirimo ya buri munsi, ariko arimo arafasha n'abana be. Urabona ko barimo baramutandukanyiriza, puwavuro barazishyira ukwazo, karoti ukwazo, inyanya ukwazo, buriya yahita bigishirizaho amabara, buriya bazibara. Ugasanga muri ya mirimo ya buri munsi bitanagusabye undi mwanya wihariye, kuko ababyeyi bakunda no kuvuga ngo nta mwanya dufite, turahuze cyane, turimo gushaka ibitunga abana, ariko uyu mwanya birakwiye ko tuwushaka. Kandi tutaniriwe dushaka umwanya wihariye, birashoboka ko mu byo dukora bya buri munsi dushobora gushyiramo ba bana, tukabaha umwanya, tugakorana kandi bakigiramo byinshi cyane. Ariko byaba na ngombwa igihe wenda utirirwa mu rugo, wiriwe mu kazi, uratashye, akanya gatoya ufite niyo yaba iminota 15, gakoreshe neza n'umwana wawe, ugerageze umwigishe, mwicarane, muganire, musabane. Najya kuryama musomere igitabo nimba ugifite, nimba wenda uri mu cyaro nta gitabo ufite uretse ko ushobora no kugikora mu buryo bworoshye, nimuce umugani, nimusakuze, gerageza uburyo ubwo ari bwo bwose wafasha umwana kugira
gahunda ya buri munsi kandi mufasha kwiga. Murakoze cyane. Oya natukiri kuri icyo kibazo. Arubaje utese muri bihe muri gufasha iki ababyeyi yabikomoje ariko ntiyabivuze neza. Hari gahunda dufite dufatanyije na Rwanda Education Board dufatanyije n'indi miryango itari ya leta ikorera mu Rwanda aho turi gutegura abana bose bari munsi y'imyaka 6 cyane cyane abana bari muri umwaka wa gatatu w'amashuri y'inshuke ubwo ni grade 3 cyangwa se nursery 3 n'abana ubundi mu byukuri bitegura kuzajya mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza amashuri naramuka atangiye ubwo rero dufite iyo gahunda turi gufatanyamo na Ministeri y'uburezi aho turi gutegura abo bana nanone binyuze muri ya gahunda yo kwigira mu rugo babifashijwemo n'ababyeyi babo nk'uko twabivugaga aho dufasha ababyeyi tukabereka imikino yoroheje imikino ishimishije abana bakunda bashobora gukoresha abana babo hanyuma bagakanga ubwonko bwabo kugira ngo igihe amashuri azaba atangiye bazinjire mu mwaka wa mbere ariko bashobora no gukurikira neza ya masomo atangwa muri primaire byo rero turi kubikora mu twa turere twose tune nubwo twabivuze dufatanyije n'abafasha myumvire bacu aho bashishikariza ubabyeyi umunsi ku munsi gufasha abo bana bafite imyaka 6 cyangwa 5 binyuze mu dukino dushimishije abana bakunda kugira ngo ejo bundi amashuri aramutse atangiye abana bazatangire koko biteguye kwinjira mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Murakoze cyane Pascal Irika. Noneho dusi nk'abava ku bijyanye n'uburezi gusa turaza kongera tubigaruke kuko uburezi burya niyo nkingi ya byose ku mwana ukiri muto ukizamuka abakeneye kwitabwaho koko umunsi ku munsi ariko nanone abakeneye no kuba yajya mu ishuri akiga ndetse ababyeyi babigizemo uruhare. Tujye ku bijyanye no kuganiriza abana. Nukuvuga ngo muri iki gihe nubwo turi mu gihe cy'icyorezo cya COVID-19 urasanga ababyeyi bari bihugiyeho cyane. Ababyeyi bari gushaka amafaranga umunsi ku munsi arabyuka mu gitondo ajya gushakisha yaza agataha yananiwe benshi urabona ko bameze nk'aho bahuze. Ese ababyeyi muri iki gihe barasabwa iki? Murakoze cyane. Ababyeyi muri iki gihe ntawavuga ko abantu bareka gukora ariko reka dukore dutekereza abana bacu twibuka ko tugira intero ivuga ngo umwana wanjye ishema ryanjye kandi mu byukuri umwana apfa mu iterura cyo ni ikinyarwanda dukunda kuvuga tukavuga ko akaburiye mu isiza ntikabonekera mu isakara njya nkunda kuganira n'ababyeyi duci iyo migani mu byukuri igiti kigororwa kikiri gitoya iyo kimaze gukurangira ngo ukigoroye cyavunika rero dushobora kurangara ntitwite kuri iyi myaka reka nibutse ko kuva umwana agisama kugera ku myaka 3 ubushakashatsi mpuzamahanga bugaragaza neza ko ubwonko bw'umwana bukura ku kigero cya 80% hanyuma kuva ku myaka kuva agisama kugera ku myaka 6 bugakura ku kigero cya 90%. Ni igihe cyiza rero cyo kwita ku mwana. Iyi ni imyaka tugomba gushyiramo imbaraga zishoboka. Muri cya gihe ababyeyi batashye kuko nta urara ku kazi dore ko bari no kugera mu rugo bitarenze saa moya z'umugoroba hari umwanya munini umubyeyi yafata akita ku mwana we akamuganiriza si no kumuganiriza gusa mu byo mwarimu tubaje mu kanya ngo turi gukora hari baba dufite aba bajyanama b'ubuzima dukorana nabo nk'abakorana bushake basura imiryango n'ubundi bagakomeza bareba uko abana bameze dufite abarezi n'ubundi bigishaga bahuguye bafasha ababyeyi muri iki gihe umwe kuri umwe ndetse bakabashyira n'ibitabo by'abana b'inshuke ku buryo buri mwana abasha gutira igitabo ashaka ababyeyi bakakimusomera mu rugo nibabasomera igitabo nibabacira umugani nibabigishe kubara nibabigishe kwandika mu buryo ubwo ari bwo bwose birakenewe ko dukora ariko tugashaka n'umwanya wo kugira gute wo kwegera abana reka mvuge ngo ngewe yomvuye ku kazi nkora iki by'umwihariko nanashishikarize n'abagabo kuko no mu mbogamizi tujya tugira ubona gahunda zose dukora
abadamu baritabira cyane ariko abagabo kababona gakeye kuko abagabo dukunze nyine kuba dushakisha uretse n'abadamu barashakisha hanyuma rero niba ntashye nibura nimugoro cyangwa se muri weekend abana banje ngomba kuba karabye tuziranye ibintu tugomba gukora ntabwo baryama tudasomye igitabo ntabwo baryama tutagize akanya ko gusenga ntabwo baryama tutagize agakino dukina nibura gatuma nsabana na wa mwana uko gusabana no kuganira n'umwana bimaze iki impamvu tubitindaho cyane bituma umwana murushaho gusabana akakwiyumvamo na ukamwiyumvamo ntagutinye yagira n'ikibazo akakubaza urugero ndibuka umwana wanjye yigeze kujya ku ishuri afite ubu imyaka 5 n'igice w'imfura abandi bana baramubwira ngo reka bamuvure ugutwi batsindagiramo igipapuro ahari byahuriranye n'amasaha gutaha ariko ageze mu rugo ntabwo yatinye yarambwiye ati papa ati abana bankize igipapuro hehe mu gutwi ndamubwira nti reka turebe ndakibona ngira gute ndagerageza imukuriramo kuko nabonaga wenda kitari kure iyo kiba kure najyaga kumujyana kwa muganga icyo bishaka kuvuga ni iki iyo mbari wa mwana aha muradu kubita tutaganira tudakina tutigana mu buzima bwa buri munsi ntabwo yari kubimbwira nari kuzajya kubibona rero byararenze ihaniro rero turasaba ababyeyi ko tugerageze dushaka umwanya wo kwita ku bana bacu uko wabungana kose tukoreshe neza kuko nibidakunda tuzawushaka amazi yararenze reka ngushimire cyane ubaye nk'ubikomozaho ibijyanye no kuba ingaruka dushobora kugira mu gihe umubyeyi agafasha umwana we ngo aganirize umwana ariko ndifuza ko Pascal abyinjiramo neza ubundi muri rusange umubyeyi utaganirije umwana we bigira izihe ngaruka haba ariko umubyeyi no ku mwana nk'abantu mureberera umwana umunsi ku munsi ni izihe ngaruka muhura nazo zo kuba abana bataganirizwa n'ababyeyi babo urakoze Liliane ingaruka zo zirahari kandi nyinshi icya mbere nuko buri abana nk'abantu bakuru aho bagira ibibazo ushobora kuva mu rugo ukajya mu kazi abana bakirirwa aho mu rugo wenda birirwanye n'umukozi cyangwa biriwe bonyine hanyuma bakagira utubazo twa cyangwa bakagira ingorane runaka igihe rero utashye nkubaha umwanya ngo mubaganirize ntabwo umenya mu by'ukuri ibibazo bafite ntabwo umenya ingorane bagize bivuze ngo rero kuganiriza abana ni ingenzi cyane kugira ngo ababyeyi babashe kumva neza ibibazo abana bafite hanyuma babashe kubafasha kubishakira ibisubizo ariko nanone akazamo no guha abana uruhare kugira ngo babashe kugira uruhare mu gukemuka kw'ibibazo bafite ni ukuvuga ngo igihe umwana akubwiye ikibazo cye aguha ushobora kumubaza nk'uko yumva cyakemuka ubwo rero birumvikana ko kuganira n'abana mu by'ukuri birafasha umubyeyi ariko birafasha n'umwana bifasha umwana gute umwana abana benshi iyo babona ababyeyi babo babaganiriza babaza uko biriwe babaza impungenge bafite cyane cyane nko muri ibi bihe abana niba bari kujya ku ishuri mu by'ukuri bifasha umwana kugira icyizere akagira icyizere muri we kandi akakigirira umubyeyi akabona ko afite agaciro hanyuma akarushaho mu by'ukuri gufungukira umubyeyi akamubwira ibibazo afite hanyuma umubyeyi nawe akamufasha kubikemura rero urumva ko ku mpande zose bifite akamaro yubaka icyizere cy'umwana nk'umwana wibona ko afite ijambo mu rugo ababyeyi baha ijambo kandi bubashye ariko nanone birafasha ababyeyi mu by'ukuri gukurikirana abana babo nakongeraho gato ni uko ntabwo nabiboneye ubushakashatsi neza ariko bivugwa ko ukurushaho kwegera umwana akiri mutoya umwana aradukeneye nk'ababyeyi uko turushaho kumwegera niko nawe azarushaho kutwegera mu gihe tuzaba dushaje ariko uko turushaho kumwitarura muri iki gihe dukeneye akiri mutoya nawe niko uko azakura azagenda twitarura rero nitwa ababyeyi bo guhitamo tukamenya ngo ese mu by'ukuri birakwiye ko
twitarura abana bacu bakiri bato mu gihe badukeneye cyane ese bo nibazatwitarura dushaje ko tuzaba tubakeneye aho bizatugwa neza ibyo rero bitegurwa hakiri kare murakoze cyane tukiri kuri Bosco hari cyo Pascal asa nkaho yakomojeho kigaruka ku kuba ababyeyi bakwiye kurinda abana ingaruka ziterwa n'umuhangayiko wabo hari uburyo umubyeyi bafite ibibazo bitandukanye habaye wenda ari mu kazi ke ka buri munsi cyangwa se ari mu muryango muri rusange ariko ugasanga ibingi bigize ingaruka ku bana ageze mu rugo atangiye kubahutaza cyangwa atangiye kubabwira nabi kuri ubu ngubu kuri iki ngiki ababyeyi bakwiye kwitwara gute murakoze cyane ni ikibazo cyiza kandi koko mu gihe nk'iki ngiki by'umwihariko cy'iki cyorezo cyatugwiriye cya coronavirus ababyeyi bafite umuhangayiko mwinshi ariko si bo bonyine n'abana barahangayitse njya numva banjye bambaza ati tuzasubira ku ishuri ryari ese ubu ngubu twajya mu mujyi ryari hari igihe imbere yaho twajyaga dutembera n'amaguru tukagenda tuganira tugakina umupira gusura abantu nabo barahangayitse kuko ubuzima busa naho bwahindutse ariko ndagira ngo ninginga ababyeyi bagenzi banjye tubasabe nubwo wagira umuhangayiko nubwo wagira ibintu bituma ushobora gutekereza mu buryo buganisha kuri uko guhangayika gerageza ingaruka zabyo ze kugera ku bana nimba hari ibyo uri kuganira n'umubyeyi tujya dukunda kuganiriza muri ibyo biganiro tugirana n'ababyeyi mu nama zitandukanye tukabasaba ngo nimba hari icyo upfa n'uwo mwashakanye nimujye mu cyumba mutuze muve mu bana mukiganireho mugishakire igisubizo ariko mugaruke mu bana mutabereka ko mugifite bya bibazo kandi bibana byiza koko iyo bikemutse kuko iyo uko guhangayika kugaragariye abana umwana ahangayika cyane kurutaho kuko we ntabazi n'ibyo ari byo agira ngo niwe wabiteye biba byiza ko niyo wumva utameze neza ushobora kubwira umwana kuko abana rega nabo n'abantu tujya tugira ikosa ryo kubona abana nk'aho atari abantu nk'aho badakwiye kumenya iby'urugo cyangwa ibibazo urugo rufite si ukuvuga ngo byose tubibabwire ibyo bashobora kwakira ariko reka tubikemurire ku ruhande tugaruke mu bana wa muhangayiko utabageraho ikindi ababyeyi hari igihe rimwe na rimwe tubeshya abana kugira ngo tubikize umwana akakubwira ati papa uzangurira igare uti nzarigura kandi ubona bitazashoboka cyangwa se uzankorera icyo uti nzagikora ntago ari byiza kubeshya umwana n'urugero umuhungu wanjye ashobora kunsaba ikintu nkamubwira nti nta mafaranga mfite akambwira ati jya kuri banki nkamubwira nti rero no kuri banki ntayariyo sibyo ariko igihe nzayabonera nzabigukorera gusa ubu ngubu ntabwo nyafite akavuga ati yo papa urakennye nkamubwira nti muri iyi minsi ndakennye simfite amafaranga umwana arabyumva kandi akabyakira neza murakoze cyane arakuze cyane tukiraho kukijyanye no n'uburyo umuhangayiko w'ababyeyi ushobora kugira ingaruka ku buzima bw'abana mu by'ukuri ibihe nk'ibi ni ibihe bikomeye aho mu by'ukuri usanga ababyeyi benshi batakaje akazi abandi bari mu bucuruzi ariko ntibugenda neza ugasanga rero mu by'ukuri mu gihe ababyeyi bari mu rugo abenshi araba afite koko stress cyangwa se umuhangayiko nk'uko twabivuze uburyo umwana ashobora kuza kugana muri bya bibazo bye muri za mbogamizi yifitiye ugasanga umubyeyi ahisemo kuka umwana inabi kumubwira nabi cyangwa se kumutuka kandi mu by'ukuri umwana we ntabwo azi icyaguteye stress ntabwo ari we wakuvanye mu kazi ntabwo ari we wazanye corona ubwo rero nk'uko Bosco yari abivuze ingaruka bigira ni uko umwana we ashobora gutekereza ko mu by'ukuri mu guhangayika kwawe nk'umubyeyi ashobora kuba yabigizemo uruhare akishinja ikosa mu by'ukuri adafite icya kabiri ni uko mu by'ukuri dushishikariza ababyeyi ubundi gutanga urugero rwiza rero bitangira hakiri kare umwana
akwiye kubona uburyo papa mama we bifata mu gihe bafite ibibazo mu gihe ufite ikibazo ntabwo urugero rwiza ari ukwereka umwana ko wataye umutwe ko waparitse ko ibintu byacitse oya icyiza ni uko wereka umwana ko ushobora kugira ikibazo ugatuza hanyuma bikanagufasha kubona icyo wakora kuri icyo kibazo bikagufasha kugera ku mwanzuro w'icyo kibazo utuje udapanitse ibyo nawe bizamufasha mu gukura kwe haba ku ishuri haba he aho ari hose azajya abona ko mu gihe agize ikibazo akwiye kubanza gutuza hanyuma agashaka uburyo ahangana na cya kibazo uwo rero arimo gutanga urugero rwiza ariko nanone arimo kwirinda mu by'ukuri ku mwana yumva ko ari ufite ikosa nta ruhara bifitemo ibyo ni byababyeyi bakwiye kwitwararika nibyo dushishikariza ababyeyi murakoze cyane Pascal ku bijyanye no kuba nunganiyeho cyangwa nongeyeho gatoya no muri bwa butumwa dutambutsa hano mu by'ukuri muri ibi bihe abana batajya ku ishuri ababyeyi bari bamenyere ko abana bajya ku ishuri bakaza kuza wenda bakamara bakagira amasaha bamarayo hanyuma wenda bagataha bananiwe bamwe bose bakora ama etide abo bakaraba barya baryama gutyo none ubu munsi wose nukwirirwana nabo ababyeyi nibumve ko bazabona abana bakora reka dukunda kubyita amakosa gukubagana ariko kubana b'inshuke gewe mbyita kwiga no kuvumbura bazabona ari abana bakora ibintu bidasanzwe byandi twita amakosa no gukubagana kuko ku ishuri bari bamenyere kwirwa bakina biga none rero turasaba icyambere ababyeyi kwihanganira abana ndetse no kubafasha kubaba hafi mu gihe cyose bari mu rugo aho bishoboka kugira ngo na bya bintu bari kwangiza giye kwangirika kandi noneho bagerageze bashaka ibikinisho byinshi bitandukanye baha abana mu rugo kugira ngo abana babone ikintu kibahuza babone ibyo bakina hano mu mujyi hari wahita kubwira ate se ndabikura hehe cyangwa se mu cyarati ubwo nabafite amafaranga ariko siko bimeze njya mbona mu rugo bafata inkweto zashaje cyangwa n'icyashya imyenda bagakora iduka bagakora amafaranga njya mbabangira umupira hano sindi bubona ibirerenge ntuye mu mujyi ariko ndabona imifuka ndabona ibintu ntago bikeneye amafaranga mu by'ukuri ibihari amasafuriya yashaje amasahane bagakora ingoma bagakora umuziki abana n'abantu beza iyo babahaye ibintu bituma bahuga barakina kandi bakigiramo n'ibintu byiza kandi nawe bakaguha nakanya ugabasha gukora ya mirimo yindi murakoze cyane ushimire cyane tuve ku bijyanye no kurinda abana kuba bagira ingaruka ku muhangayiko w'ababyeyi babo ariko mbere yuko tubivaho reka dukurikire ubutumwa gato bigarukaho noneho te dukomeza n'iyindi gahunda Tugomba rero kwigengese tukaguma mu rugo twirinda kujya mu bantu benshi. Njye mu basobanu birumvikana? Yego ariko gusa turamukumbuye. Yee nandi ndamukumbuye. Ariko ngari uko mujya kuryama ngiye kuba telefone muvugishe sibyo? Yee murakoze mama. Babyeyi ni ngombwa guha abana umwanya tukaganira ku bibazo bifite ingaruka ku buzima bwabo. Ibi bizatuma tumenya iby'abana bacu ibibazo tubasobanurire bityo tubarinde ibihuha. Ku babyeyi bafite ingimbi n'abangavu mwibuke kubaganiriza ku buzima bw'imyororokere mu gihe amashuri afunze kwerekezo cya coronavirus hari ibyago byinshi by'uko abana bakwangirika igihe ababyeyi tutabaye maso ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda mu
mukwiye gufata umwanya wanyu mukaganiriza abana banyu by'umwihariko muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 kuko nk'uko mu butumwa babivuze hari ibihuha bigenda biza sibye n'ubu ngubu na mbere byarazaga ugasanga barakubeshya ibintu byinshi bitandukanye ariko by'umwihariko kuba ku bana b'abangavu ugasanga umuntu arakubwira ati niba ugiye mu mihango kugira ngo niba uribwa kugira ngo ureke kuba waribwa bonana n'umusore ugasanga hari abantu bakifite mu mutwe abigendana nabyo akaba yanashaka kuba bonana kugira ngo bwa burwayi bubashe kuba bwakira urubu ngubu rero nk'uko ubutumwa bivuze ababyeyi mukwiye kuganiriza abana banyu kugira ngo babashe kumenya uburyo bakwiye kwitwara muri rusange tukiri kuri ibyo kuganiriza abana muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 byagiye bigaragara ko n'abana b'abangavu by'umwihariko bakomeje gutwara inda ari benshi ibyo rwose ibi bikaba bikomeje guterwa na none aya bari ayo makuru badafite bitewe n'uko batabona umwanya kuganiriza abana kuri icyo cyo barasabwa iki Pascal bimeze bite bo ibyo mu by'ukuri ibi bihe byo biranagoye nk'uko twabivuze urabona mbere byuze amashuri yafataga abana ataga abana ababyeyi bakajya mu kazi ariko n'abana nabo ntibiriwe mu rugo umunsi wose ariko muri iyi minsi urabona ko abana bari mu ngo zacu mu by'ukuri bahamaze amezi agera muri atandatu ntibajya ku ishuri harimo abana abangavu harimo ingimbi ntabwo byoroshye ntabwo byoroheye ababyeyi rero cyane muri iki gihe niyo mpamvu dushishikariza ababyeyi mu by'ukuri kuba hafi y'abana kugira ngo barusheho kubagira inama barusheho kubaganiriza babarinde mu by'ukuri ibibazo tugenda tubona hanze ahangaha turi kubona abangavu benshi abana benshi bari muri za primaire muri za secondaire bari guterwa inda iyo ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina hari ibibazo byinshi hari abana b'abasore bari kujya mu biyobyabwenge mu by'ukuri ibyo ngibyo ababyeyi baramutse batabyitondeye muri iki gihe twazajya kugera mu gihe amashuri afunguye tukabura abana basubira mu mashuri ubwo rero mu by'ukuri ababyeyi bakwiye kubyumva neza bakagerageza bakaba hafi y'abana kugira ngo babarinde ibyo bibazo bitandukanye bizakemuka gute ni ukubaba hafi ni ukubaganiriza ni ukubumva bakabaha umwanya ibyo bitabayeho ntibyashoboka reka ngushimire cyane tuve kukuganiriza abana mu nyemerere kuko amasaha akomeje uraza kuduha ubuhamya nta kibazo reka duse nk'abakomeza ku yindi gahunda ijyanye no kuba noneho muri iyi minsi abana bari mu rugo ariko no ku ishuri niyo bariyo hari abataha bakajya mu ngo zabo ariko nanone ugasanga uko bari kumarana umwanya munini n'ababyeyi babo amakosa niho ari kugaragara hari uburyo umubyeyi yajyaga ku kazi mu gitondo agataha nimugoroba ubu benshi bari gutaha saa moya ya makosa abana bakora ugasanga arimo aragenda agaragara umunsi ku munsi ibihano bihabwa abana ibyo tugiye kureba muri rusange ugasanga umubyeyi niba umwana we akoze ikosa aramukubita ariko nyine bimwe by'intangarugero ntabwo tuvuze ko bishobora kubuza ntabwo tubabujije gukubita abana banyu mu gihe bakoze amakosa ariko nanone mu gihe abana bakoze amakosa bitware gute ababyeyi babyitwaremo gute bosco murakoze cyane mbere wenda yuko mvuga icyo nagira ngo nongere ku bana b'ingimbi twahoze tuvuga ibibazo bari guhura nabyo umubyeyi umwe yigeze aduha ubuhamya atubwira ukuntu umwana we yagiye kwiga abandi bana yigaga muri primaire mu mwaka wa kane w'amashuri abanza abandi bana bamubwira ati kugira ngo ubashe kuba uwa mbere bisaba kuza ku ishuri wanyweye ku gatabi urumva nk'uwo mwana amahirwe kubera ko yasabanaga n'ababyeyi be yaratashye abasha kubabwira ibyo bagenzi be bamushutse ababyeyi baramubwira bati ntago ari byo ahubwo baragira ngo umwe yitabi waba n'uwanyu kutubwenge umwana ahita abimenya icyo kintu ahita azibukira urumva rero tugaruke ngihuze n'ibyo bihano duha abana ukundi gukubita abana mu kinyarwanda turavuga ngo inkoni ivuna igufa ariko ntivura ingeso ngo kubita umwana icyo akoze cyose ugakubita icyo akoze cyose ugakubita ntacyo bitanga bizagutangaza umwana abaye igicamuke za nkoni mu kinyarwanda cy'ubu tuvuga akazi c'amazi
ugakubita rwose ukarambirwa ntacyo bifasha ariko iyo habayeho kuganira umwana ukamwereka ikosa akoze umwana ukamwereka ingaruka rigize ku bandi ndetse no kuri we hanyuma ukamwereka n'icyo yarakwiye gukora uyu mwana kwikosora biroroha kandi ugasanga biranarangiye rwose rero nibyo twahoze tuvuga kuko abana bari mu rugo ababyeyi bari mu rugo amakosa azagaragara ari menshi ariko igisubizo ntabwo ari ukwahuranya umwana ahubwo igisubizo ni ukuganiriza umwana muri ubwo buryo bwo kumwereka ikosa n'ingaruka ryagize nuko yakabaye arikosora murakoze cyane aho wenda icyo twavuga nuko mu by'ukuri kuba ababyeyi bashobora kuba bari kubona amakosa menshi kubana ntabwo ari uko abana barushijeho kwitwara nabi ahubwo wenda nuko ari bo babonye umwanya uhagije wo kubana nabo abana barakina abana bakenera ibintu bitandukanye ubwo rero iyo ubanye nabo umwanya munini nibwo mu by'ukuri ubona icyo bakeneye nibwo ubona ko bakeneye kugirwa inama ntabwo ari ukuba ko abana imyitwarire yabo yahindutse ahubwo nuko ariyo mahirwe ababyeyi babonye mu by'ukuri yo gukurikirana abana ku buryo buhagije ibyo rero Bosco yaravuze mu by'ukuri icyo tugira ababyeyi inama mu bijyanye no guhana abana igitsure igitsure ni ukuvuga ngo mu by'ukuri igihe umwana akoze ikosa nk'umubyeyi umwereka kandi mu by'ukuri ukomeje ababibona no ku maso iyo ufite igitsure umwana arabibona akabona ko ukomeje akabona ko ibyo ukoze bikubabaje akabona ko ukamusobanurira impamvu ibyo akoze ari bibi ingaruka bifite nk'uko Bosco yarabivuze hanyuma ukanamwereka uko yakwikosora nubwo wabunyuza akanyafu ariko ntabwo tugira ababyeyi inama yo gukubita abana kuko mu by'ukuri nanjye ntekeje nsanga umubyeyi umuntu wankubise nkiri mutoya yaba umubyeyi cyangwa umurezi ntacyo byigeze bimarira rwose na n'ubu iyo mbitekereje numva ari ikintu kibi cyambayeho rero gukubita umwana si ngombwa cyane ahubwo icy'ingenzi ni ukumwereka ingaruka ikosa yakoze rifite impamvu ari ribi hanyuma ukamwereka uko yakwikosora kandi ukabimwereka mu by'ukuri ufite igitsuru akarushaho kwikosora murakoze cyane twari turi ku bijyanye no guhana abana by'umwihariko mu gihe abana bakoze amakosa umubyeyi rero wowe wibwiraga ko mu gihe ukubise umwana ugafata akamanuri rwose ugahundagura ntabwo aricyo kizamufasha kugira ngo abashe kuba yajya mu nzira nziza ahubwo nk'uko wabivuze fata umwanya wawe umuganirize umwereke ko ibyo ari gukora ari amakosa kugira ngo nawe abashe kumenya abashe kwicagurira avuga ati se ibyo mama wanjye ari kumbwira nakitwara gute kugira ngo ibindi mbashe kubikora neza aho kugira ngo umukubite anakwange hari uburyo kubita umwana bikamuviramo no kukwanga cyangwa nawe akamera nk'umuntu nibyo arakwanga rwose arakwanga umutima ukakuvaho neza neza reka twibutse akantu gatoya ko uku gukubita nako kuza mu ihohotera umwana kandi ihohoterwa rirahanirwa rero ababyeyi bitonde byaba byiza rwose babashije guhana abana muri ubu buryo twatangagamo inama kuruta gukubita kuko inzego za leta yaba RIB yaba polisi ibi nabyo ni ibyaha kandi bihanirwa bityo rero tugashishikariza ababyeyi mu by'ukuri guhana muri ubwo buryo kuko nibwo buryo buboneye bwo kureramo umwana ijya bintangaza nibyo dukunda kuvuga ngo umuntu atanga icyo afite kandi koko nibyo ariko iyo nganira n'ababyeyi nkunda kubabwira ngo uburyo narezwemo nimba ari bwiza nibwo nifuza kureramo abana banjye ariko nimba ari bubi ntabwo aribwo nifuriza umwana wanjye njye biransaba guhindura kugira ngo ndere neza kurutaho umwana arasitaye aguye hariya ni igitambamuga ni inshuke uti ubwo kiguye kireba hehe ugahita ukubita mu by'ukuri aho kumubwira pole aho kumwegura aho kumubwira uti wenda ntukarangare urakubise nta kintu ufashije umwana ariko iyo umubwira uti ntukarangare jya ugenda witonze ntukirukanke ahantu hanyerera ntukirukanke mu mabuye wa mwana uri kumufasha gukosora bya bindi
ariko guhita ukubita n'ikibazo afite umwongereye ikindi kibazo. Murakoze cyane. Urakoze cyane Bosco, tubisa nk'abagana ku musozo ariko dukurikiye ubutumwa ku bijyanye no guhana abana, ubundi tugaruke dusoza ikiganiro cyacu. Babyeyi, muri ibi bihe abana birirwa mu rugo, birashoboka ko mwabonamo amakosa menshi. Mukwiye kubaha inshingano z'ibyo bagomba gukora, nko gukurikira amasomo anyuza kuri radio na televiziyo, gusoma ibitabo, kubafasha imirimo n'ibindi. Mu gihe umwana akosheje umuvugisha umwereka ikosa yakoze, hanyuma umwereka uko yari kubigenza ngo yirinde kugwa mu ikosa. Irinde guhana umwana urakaye. Muri ibi bihe by'icyorezo cya coronavirus, abana bakeneye ko mwabafasha mu buryo budasanzwe. Reka turebe uko ni mubyeyi yabigenje. Chusa kurwana bibi, urabona uburyo urishije mushiki wawe. Nawe keza uje usangira ibikinisho n'abandi bantu, sibyo? Waba ushaka kurigumana ukarisaba ku neza. Urumva ke? Ngaho mwese nimusabane imbabazi kandi mujye mwubahana, sibyo? Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango. Byiboneye rero uburyo umubyeyi akwiye guhana abana kandi akabibabwira mu buryo bwiza. Buriya butumwa burabisobanura neza. Ubonye ko uriya mubyeyi nubwo ari guhana abana, ariko aragerageza kubumvisha ko ibyo bakoze atari byo, kandi akanabibabwira mu mvugo nziza. Pasika, hari uburyo umubyeyi nanone ababyeyi bakunze guhana abana no kubaganiriza, ariko ugasanga aramuganirize ku gitsure ngo yanarakaye cyane. Ibyo ntabwo bishobora kugira ingaruka ku mwana. Urakoze cyane. Nibyo rwose, igitsure ntabwo bivuze kugaragariza umwana uburakari, ntabwo bivuze kumubwira umujinya. Oya, ibyo ngibyo bishobora kumukura umutima, bigatuma n'ibyo umubwira atabyumva. Nk'uko mu butumwa tubibonye, biragaragara ko umubyeyi aragerageza kubwira umwana n'ijwi rituje, agahana umwana n'ijwi rituje, atamugaragariza uburakari n'umujinya. Nibyo bihita bituma ubwonko bw'umwana uhita bwitegura kwakira ubutumwa ugiye kumuha, bigatuma rero yumva neza mu by'ukuri impanuro umuhaye, nawe akarushaho kwikosora. Urasoze cyane. Tugana ku musozo, waduha n'ubutumwa wagenera ababyeyi muri rusange ku kwita ku bana. Ubutumwa twagena ababyeyi nuko mu by'ukuri ibi bihe turimo ni ibihe bikomeye. Niyo mpamvu ababyeyi imbaraga bashyiraga mu burere bw'abana babo bazikube kabiri, kubera ko abana bari ku ishuri, abana bari mu rugo, ndetse ababyeyi natwe dufite ibibazo bitandukanye. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri muri ibi bihe dukwiye gukuba kabiri imbaraga twashyiraga mu burere bw'abana, kugira ngo mu by'ukuri twizere ko abana bafite ubuzima buzira umuze, ko abana tubakurikirana ku buryo buhagije, hanyuma tunabategura ariko mu by'ukuri n'igihe amashuri azaba atangiye bazasubira ku ishuri bakiri abana bazima bafite ibitekerezo bizima. Mu by'ukuri numva icyo ngicyo ababyeyi bagishyizeho umutima bakarushaho gukurikirana abana, cyane cyane muri ibi bihe turimo bya coronavirus, bakarushaho kubagira inama no kubaba hafi. Numva icyo cyaba gihagije. Urakoze cyane Pascal. Tugana ku musozo, reka tujye kwa Bosco. We abana bo barasabwa iki? Twavuze ku babyeyi, ariko se abana bo barasabwa iki? Murakoze cyane. Abana icya mbere barasabwa kuguma mu rugo, ndetse barasabwa kuganira n'ababyeyi icyo bumva bakeneye bakakibabaza, kugira ngo ababyeyi babashe kubafasha. Ariko wenda ngaruke ku babyeyi, kuko nibo bafasha abana cyane. Mu by'ukuri nibashakira abana by'umwihariko ab'inshuke ibikinisho, abana bakomeze kwiga, kandi ntibabahe ibikinisho gusa, banabege babigishe, ndetse uretse n'ab'inshuke n'abandi mu bindi byiciro, kugira ngo amashuri azatangire aba bana biteguye gusubira kwiga. Ariko kandi abana bafite ingorane nyinshi cyangwa risk zo guhura n'ibibazo bitandukanye, birimo ryahohoterwa, ryaba iryo ku gitsina, ryo ku mubiri se,
cyangwa se no mu bundi buryo birasabwa ngo buri muntu wese dufatanye kurera umwana ntago byakorwa n'umuntu umwe kugira ngo tubere maso aba bana hanyuma icyo nasaba buri muryango no kugira ngo wite kuri za nkinge eshanu z'uburezi bw'inshuke umwana abone imirire ubuzima bwe bumere neza isuku n'isukura akumusanga mu cyaro abana ntibakarabye ntibafurirwa umwana abashe kugira wa mutekano ariho bizamurinda narya hohoterwa kandi n'abatoya turushaho gukomeza kubafasha mu buryo barushaho gukura neza tukarushaho gutegura umuryango nyarwanda urakoze cyane rika mbashimire cyane nshimire Pascal wakoze cyane nshimire ndetse na Bosco urakoze cyane rika dushimire kandi na Help Child Rwanda babohereje kugira ngo tubashe kuganira ku bijyanye no kwita ku mwana muri rusange rero mubyeyi dukurikiye cyangwa se wowe dukurikiye umwana akeneye kwitabwaho haba hari ukumwigisha kumuganiriza ndetse ukamurinda ibiharo bishobora kumuhutaza umwana akeneye kandi ko umurinda ingaruka zishobora guterwa n'umuhangayiko wawe ufite ibibazo bitandukanye ntaga numva ko umwana wawe bishobora kumugiraho ingaruka ahubwo fata umwanya uganirize umwana wawe umwereke ko nta n'ikibazo ufite kugira ngo bitamugiraho ingaruka mu buzima bwe bwa buri munsi reka mbashire mwese twabanye muri iki kiganiro ku kwita ku mwana nizera ko mwese mwadukurikiye mwabashe kumenya uburyo muri iki gihe bukwiye kwitwara ndetse no mu buzima busanzwe uburyo umubyeyi akwiye kwitwara mu kwita ku mwana we haba ari kumwigisha kumuganiriza ndetse n'ibindi bitandukanye twagiye tuganira Jenari Liliane iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza akose